rero Munyenyezi yaraje gena narishimye nibura kwaje Butare gena mubonye harya imbere ya credo ari kuri bariyeri na nyirabukwe mbona ari nk'umusazi yari umusazi noneho araza abona tugiye muri yari arakurikira araza ati mwese ugende kuri stage atujya inyuma n'inkoni rwose twihuta turagenda tujyayo tugeze kuri stade rero ikintu yakoze yabonye duhagaze mu marembo araza akoresha inkoni ngo nitwinjiremo ngo tujye kumva ibivugo inkotanyi zatsinzwe ngo hari uwapfuye ukomeye cyane nuko rero tubonye batangiye gukubita ikintu twakoze twari yaruye turataha tugera mu hepfo ku Kabutare Munyenyezi rero yakoze ibintu twe turishimye yuko ashoboye kuza leta yacu izamucira urubanza urumukwiye kuko ntawe uzamubeshyira abanyabutare benshi baramuzi nanjye rero naramubonye ntabwo nahisha ikintu nabonye naramubonye rwose uzamukanira urumukwiye twese turabizi nitwa yaye Martin nkaba ntuye Butare igihe jenoside nari ntuye kuri universite nturanye na ntaho bari Mulisa ari we mugabo wa Nyiramasuhuko n'umuhungu we Sharumu n'uriya mugore w'Ubunyenyezi niho bari batuye twari duturanye icyo jenoside rero hari bariyeri imbere y'iwabo mu irembo iwabo niho yari iri kuri kaburimbo imbere y'iwabo niho bafatiraga abantu bagiye kubica njye nahanyuze rimwe umugabo uriya mu Bunyenyezi yamfashe itariki ebyiri zo kwa karindwi inkotanyi ziri hafi kugera hano ubu yarafashe asanze iwanjye kuko turaturanye ashyira mu modoka ya pejo kamyoneti y'umugabo witwaga Rwamukwaya Kayitani akabasha rumu ari we wamwishe amutwara imodoka ye ubwo bashyize mu modoka hejuru hamwe n'umugore wanjye n'undi mugabo wundi twari twihishanye uwo mugabo witwara Urenti yakoraga muri Izari ubara tujyanye tugeze imbere kwa Nyiramasuhuko Sharuma ari udufite mu modoka n'izindi nterahamwe tugeze kwa Nyiramasuhuko umugore we yari ahari kuri za bariyeri yarahagaze n'interahamwe zindi zavuye i Kigali bari benshi cyane kuko bariho bahungaga bazi Butare nuko barakomeza baranjyana tugeze imbere kwa Bihira baravuga ati twebwe ntituza inkotanyi ziri hafi aha dushobora kujya ku Kabutare tugasanga ariho ziri reka tumujyane muri eso tumuteyo banjyana muri eso bansiga muri eso arigendera Sharumu n'izindi nterahamwe ubona abasirikare rero bamfashe ngumana nabo umwe akajya abwira undi ngo najye kunyica undi akavuga ati genda umwice nishe benshi bagezeho baragumye barambungana kugeza saa kumi n'ebyiri niho bantaye kuri burigade aba basirikare ariko gihe uko nabyumvise muri gacaca na uriya generali Gasinzi niwe babujije kunyica niko ni nawe yabyivugiye muri gacaca baragenda basiga kuri burigade hariya polisi ikorera baragenda n'inkotanyi zasanze umugabo yafataga yagendaga n'izindi nterahamwe we kaguma kuri za bariyeri Munyenyezi uwo nguwo yabaga ari kuri bariyeri umugabo we yateraga ibitero hirya no hino ariko umugore namubonye kuri bariyeri ariho ari we ntaho yakundaga kujya agumagaho nuko numvise ibyo numvise nuko yafataga abakobwa akaba interahamwe bafashe umugabo yenda bazanye ikajya kubangiza kubaviyura muri kave yabo niyo babaga mbere uriya mugore ntiyabonekaga cyane yabonetse muri jenoside wibanza yigaga iruhande ngira ngo yigaga iruhande ntabwo nakundaga kumubona haguye abantu benshi ntabwo babicaraga hariya babajyanaga kuri laboratwari
imbere y'universite imbere y'amarembo y'universite niho babikiraga mu mashyamba hari abandi bakabajyana kwa Butare babajyanaga n'ije kubona bafite imodoka oya yarabizi kuko ntabwo umugabo yari kubikora cyangwa na nyirabukwe ariwe nyina wa Sharumu nabango gumira aho ngaho nabagomba kuba bikora gurese kuri nari hepfu giye iwanje bataramfata sinabashaka kumugira kuri bariyeri kuko nange nari nihishe ariko yabikoraga nta kuntu yabiritse byadushimishije cyane kuko umuntu nkuri yakumuzana biradushimisha pe kuko nta ibintu bakoze bari bazi batako nta nkuri kizizaba bari bade ko bazashobora gufatwa ko bagiye batazaboneka byadushimishije cyane ryo kubona uriya mugore bamuzanye n'umugabo akabafunze na nyina wa Sharumu akabafunze uwo ntazaho ari nise wa Sharumu ariko wese cyaba Sharumu numvise abantu ntacyo bamuvugaho nta simbizi neza sinzi aho ari ariko byadushimishije cyane nk'abantu b'Ibutare bose byadushimishije kuko ibintu byabereye kwa nyina amasuhuko niho hari nko muri hehe niho imbunda zavugiraga barasikire rero ugasanga ikirere kiratukura kubiye amasasu banahunga niho babaga ari hari nk'ikambi y'abasirikare interahamwe zose niho zaraje zaravugikira zihari niho zabaga urabona nyiramasuhuko yari muri mirenidi yambaye kubona umugore wambaye simoko ikote ari simoko indaringuti ari ijipo ni ibibazo bikomeye byaduteraga ubwoba ntitwanyuraga twacaga hirya bari abantu bateye ubwoba kuko bari abantu babicaga nyine kubona nyiramasuhuko yari muri mitingi avuze induru yaraga avuze induru cyane Munyenyezi Beatrice ntabwo yitwaye neza muri bira bya genocide we n'umugabo we Arsène Sharumu nabo bari kubera ko genocide mbere yuko itangira hanihuye ubwo ndababwira en general habaye inama muri sali polyvalente cyangwa icyahoze cyitwa imberabyombi ubwo iyo nama itumira bari aba responsable b'amaserivisi atandukanye aba prefet n'aba sous-prefet n'aba burgomestre iyo nama nk'uko bizwi cyangwa byagaragaye ko ariyo yabaye imbarutso ya genocide abo bayobozi bakuru bari bayirimo byabaye ngombwa ko bamanuka mu masite mu makaritsiye bajya gukoresha inama abaturage nshatse kugaragaza ko ikimiri cyari kimirijwe imbere ari uko umututsi yava akagera yicwa ubwo ibyo rero kubibwira abaturage ko ari ubwoko umwe bwahigwaga kandi bivuzwe n'abaperefe n'abasuperefe n'ababurgumestre byabaye ngombwa ko buri muturage yava akagera abyitabira bidatinze intagondwa z'abahutu cyangwa ukitwa abahutu kugira ngo genocide ishyirwe mu bikorwa nihuye abahutu bagizwe manpower ubwo bikimara kumenyekana ko amanama y'aba burgomestre n'aba prefet n'aba sous-prefet abantu batangiye kugungira ahantu hatandukanye hajyaho amabariyeri mu nkengero z'umujyi no mu mujyi hagati bariyeri zari mu mujyi umanutse uvuye ku isoko rya Huye ujya ku bitaro bya kaminuza imbere yo kwa Budara harimo bariyeri ukamanuka wava munsi ya iso ugira ngo umanuke umuhanda wasutsa nk'ujya kuri kaminuza hari indi bariyeri yariho Munyenyezi Beatrice ashyizweho na nyirabukwe nyiramasuko Pauline cyane ko umugabo we Arsène Sharumu ntaho bari nyirizina yari afite imyenda ya gisirikare na pistori cyane ko ari abantu bari bakomeye mu ishyaka rya MRND ubwo rero cyari kimirijwe imbere kuri iyo bariyeri umututsi n'igisa nawe ntabwo yaharengaga bamwe mu bafatirwa gakora ayo mabariyeri bakunze kubatsinda munsi gato aho bita Madina ubona uko bahubatse amazu menshi cyane ko byari ibintu by'ibihuru by'ibishanga niho babajyanaga kubicira abandi magapakirwa n'umushoferi amutwaraga witwa Minani Hussein watwaraga nyiramasuko Polina Minani Hussein ariko bahimbaga mujandi yaratuye ingoma mu Giswahili gutangira abatutsi n'igisa nabo iyo sensibilisation nk'uko nabigaragaje mu rukiko rwa TPR ni nyiramasuko Polina na Munyenyezi Beatrice nubwo arafite ikibazo cyo kuba muri icyo gihe aratwita inda ari inkuru kuko ndamuzi gutya twabaga turi kumwe hafi umunsi ku wundi ari we ari n'umugabo we na nyirabukwe
kuko nanjye n'iryo shyaka nari ndimo rya emerende ubwo ibyo byose rero nabigaragaje mu rukiko rwa rusha cyane mu itsinda ry'isuku rya Butare ari mu rubanza rwa Kanyabashi Joseph ari burutsira komine ngoma nyiramasuko Pauline nyirizina Lieutenant Colonel Muvunyi Tarcisse Lieutenant Colonel Ntezirya Alphonse komanda bategeka Imana y'u defense ari yasibikomagwa bayoboraga ikigo cya gisirikare cya Kangoma n'abasirikare nk'uko kandi nabigaragaje mu rubanza rwa Habyarwa Tumasiriya kiwaje kuza gukatirwa na auditora militaire Munyenyezi Beatrice sinumva impamvu akani yo barrier cyangwa red block kuko aho yari iri neza neza kuva aho yari rujya muri cave aho yatahaga we n'uwo mufasha wiwe ni nko muri metro zitarenze 20 kuko barrier yari nka hano cave iri munsi yaho kuko inzu ya Sebuko yari etage nta kuntu rero no mu rukiko rwa rusha nko twakunze kumuhata ibibazo akabura ubusobanuro urumva icyo yahungaga niki nabo bantu bayifatirwagaho bakajya kwikirwa ngo ayi Madina munsi yaho kuko ari hataru bakomaza umesha hari ubu ngubu ni nacyo nayo namubwiraga mu rukiko rwo muri Amerika ntese kugira ngo wakubwene igihugu cyangwa ungire muri Amerika ni iki gituma udashaka kugaruka mu rwakubyaye urumva umutima wamuciraga urubanza nagiye gutanga timonyaje bishatse kuba nakunze kujyayo nk'uko neje bundi navuye mu rubanza rwateganyaje Leonard nawe uko arafunzwemo ni nako Munyaneza Desire ahakana n'abantu rero bakunze gushaka gupfobya genocide cyane kurumva ko bafite icyo bahunze badashaka kwemera na magingo aya ngaya imyitwarire yabo kugira ngo icyo nzi neza ni muri icyo gihe cya genocide turi guparticipa so ibitero bitandukanye bafatirwaga ku mabariyeri n'imvugo zamurangwaga hanini kuko nta urumva twabaga duhagaranye kuri bariyeri kandi cyari kimirijwe imbere ni uguhiga umututsi yava akagera nawe rero twabaga turi kumwe kuri bariyeri uriya yitwa Munyenyezi Beatrice yigaga muri kaminuza we n'umugabo wa Saint Sharon ntaho bari twabaga turi kumwe kuko gye ndi muri geza nari zinemera icyaha nsaba imbabazi uko twabyakira ifatwa ry'uriya mugore kuko umugore wa Sharon ntaho bari ni igikorwa ava ko kigarurira icyizere abarokotse genocide muri rusange ko rwose abakoze jenoside aho baba bari hose haba mu gihugu haba hanze yacyo ikibura ni igihe ubundi bose bazafatwa nk'abarokotse jenoside rero ni ibintu twishimiye ni ibintu byongeye kutwomora ibikomere kuko bimwe mu bikomere abarokotse jenoside tugendana ni ukumva ko abatwiciye abantu bidegembya bariho ubuzima busanzwe batahanirwa icyo cyaha rero byatunejeje kuba yarafashwe tunashima cyane inzego zabigizemo uruhare cyane cyane ubuyobozi bw'igihugu cyacu ngira ngo na perezida wa Repubulika akunda kubivuga ko kiba gisigaye ari igihe ariko byose nta wakoze jenoside uzabaho mu mudendezo cyane cyane tugifite leta yacu yo mu Rwanda n'abarokotse jenoside kandi bagihari ni byiza ko abantu bakomeza bagafatwa tumvikana intambwe ya mbere ariyo gufatwa rero gufatwa kwe ifatwa rye ryari intambwe ya mbere intambwe ya kabiri ubu nyine ni ugukurikiza procedure zisanzwe z'umuntu wafashwe ashinjwa ibyaha ubwo niba ari ribi mufite azajya ajya imbere y'ubucamanza nk'abarokotse jenoside rero mu karere ka Huye ariho yakoreye ibyaha ngira ngo murabizi ko umuryango we ni umuryango ukomeye umuryango yari yashatsemo yewe naho avuka naho kandi ngira ngo naho amateka aragaragaza naho ni ahantu hatoroshye mu ruhare bagize muri jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu abarokotse jenoside mu karere ka Huye turifuza ko bikunze bishobotse yaza akabanishirizwa mu karere ka Huye ariko kandi bitanakunze ubuyobozi bwite bw'igihugu cyacu nabwo buzahitamo igikwiye icy'ingenzi ni uko ari ku butaka bw'u Rwanda ariho azaburanira ariko bikunze bikaba byiza kurushaho yaburanira i Huye.